Hirya no hino mu Rwanda. Ubutumwa buri kugenda bwisukiranya. Bwisukiranya. Batubwira ngo nyabuneka. Nyabuneka mwatuvugira, nyabuneka mwatuvugira. Bati muzihe igihe. Yes. Yes, rero abari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, akarere kose waba urimo, reka tubabwire ngo yambi. Abumva ururimi rw'Ikinyarwanda cyangwa bakaruvuga, aho baherereye mu isi, nibatere agatebe bakiyegereza. Buri muntu wese natere agatebe. Agatebe. Ariko tunabona kumbwira ngo félicitations, yahisemo neza. Ah, yahisemo neza cyane. Yahisemo gukurikira. neza. Abantu iyo bamaze gufata umwanya kuvuga ngo tujye twumva amakuru Twiyumvira amakuru kuri iyi y'ibijyanye n'iyobokamana, Yes. burya aba ari byiza, aba ari byiza. Oya, aba ari byiza, abo bantu nabo gushimirwa muri rusange. Hanyuma rero reka dusimbuke. Baravuga ngo gutema ni ugukokora. Dusimbutse muri paruwase ya Remera. Muri paruwase ya Remera, abakozi barimo baratabaza. Ariko ubundi tutarinjira muri icyo kibazo, ubundi umushumba mushya wa paruwasi ya Remera ni umwana w'Imana. Umwana w'Imana. Umwana w'Imana. Akaba n'umushumba mwiza. Akaba n'umushumba mwiza. Ariko ashobora kuba yarahageze asanga ibintu byaradogereye. Asanga ahubwo ibibazo by'uruhuri bimukikije. Harya haciye igihe kingana gute buriya abashumba b'uturere bagiye, eh? Buriya rero ntabwo baramara amezi 2 kameme. Nta mezi 2 baramara. Kandi ikibazo gihari kimaze amezi ari hejuru ya 5. Amezi 5 gusa se? Rero niyo mpamvu mvuga ngo iki kibazo uyu mushumba uriho ubu Yaje gisanga. Wenda kiramureba kugira ngo gikemuke, ariko yaje agisanga. Yaje gisanga aho nta ruhare yabigizemo. Oya, nta ruhare yabigizemo. Hanyuma ikibazo kiragira kiti: abakirisitu baratura. Baratura. Ariko abakozi ntibahembwa. Abakozi ntibahembwa. Haba harabaye ikibazo ki gituma abakozi tudahembwa? Ni ikibazo gikomeye cyane. Ngira ngo mu bigo by'amashuri, Mu bigo by'amashuri. Niho tugiye kwinjira cyane kugira ngo abantu baze kumva iki kibazo n'uburyo giteye. Ni ikigo cy'amashuri kivugwa ko kibarizwa muri paruwase ya Gasave. Cyaho ubwo paruwasi ya Gasave ni icyahoze ari paruwasi ya Gasave. Nyine ubwo ubu paruwase zarahindutse. Zarahindutse. Ubu ni paruwase ya Remera. Paruwasi ya Remera. Sibyo? Ariko icyo kigo cy'amashuri cyahoze ari icy'itorero paruwase ya Gasave. Ya Gasave. Ubwo ngira ngo muracyumvise. Ubwo ni école primaire. Yes. Abanyeshuri bariga. Bariga. Abarimu barigisha. Barigisha. Abakora amasuku barayakora. Barakora. Ba directeur Abakora- barakora. Noneho abashinzwe imirimo ya tekinike mu gikoni bagakora. Barakora. Hanyuma mbese ingeri zose mu kigo zirakora. Ababyeyi bagatanga minerval. Barayatanga. Barayatanga. N'amafaranga ya cours barayatanga. Rwose. Rwose pe. Ariko ikibazo gihari, abakozi guhera ku gukora isuku, gukora isuku, kugera kuri diregiteri w'ikigo, ngo ntibarabahembwa. Ngo ntibarabahemba. Ngo ntibarahembwa. Ntibarahembwa. Ariko rora, reka tugaruke gatoya, reka tugaruke gatoya. Reka tugaruke gatoya. Iyi ni paruwase iri mu rurembo rw'umujyi wa Kigali. Rw'umujyi wa Kigali. Ururembo rw'umujyi wa Kigali, uzi umushumba uruyoboye? Ese hariya mu rurembo rw'umujyi wa Kigali, tandukanya umushumba w'ururembo rw'umujyi wa Kigali, tandukanya représentant w'ururembo rw'umujyi wa Kigali w'itorero rya Pantekote mu Rwanda, ADEPR. Yego. Hajya ururembo rw'umujyi wa Kigali ruyobowe nande? Ni ukuvuga ngo ururembo rw'umujyi wa Kigali na n'ubu ruracyari mu biganza by'umushumba mukuru w'itorero rya ADEPR. Niko bimeze se? Ngira ngo kuva twatangarizwa ko tuzamenyeshwa, urumva, ndetse n'umushumba yiyemereye ko ibikorwa by'ururembo agiye kubimanaginga Harya nk'umushumba. ururembo rw'umujyi wa Kigali nta mwungiriza rufite? Nta. None se ngaho mbwira nawe. Ariko wa mugani Mbwira nawe, ninde batangaje? Nanjye ntawe nzi. Ninde? Ariko rufite abashumba mu paruwasi bashyizweho. Abo ndabemera, barahari rwose. Barahari. Ari nayo mpamvu iki kibazo kigomba kwihutishwa. Kwihutishwa. Gifite uburemere kuko kiri kubera mu rurembo umuvugizi w'itorero abereye umushumba w'ururembo. Hanyuma kino kibazo rero ntabwo kimaze igihe kirekire. Ni cya kibazo cy'ingutu, ariko ubona ko gikomeye muri rusange. Ubundi reka dutangire iyi Reka nkuru neza. dutangire inkuru neza. Inkuru yatugezeho igira iti: abakozi b'itorero, reka tureke kuvuga itorero, abakozi b'ikigo cy'amashuri. École Primaire Gasave. Kibarizwa mu itorero rya ADEPR. Yego. Kuva mu kwezi kwa munani kugera ubu mu kwezi kwa kangahe? Ku itariki ya 1 y'ukwezi kwa Ubu turi mu gatanu. kwa gatanu. Ku munsi w'abakozi. Ni ukuvuga ngo bahembwemo rimwe gusa. Rimwe. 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 Iri rimwe. Iri rimwe. Ikigo cyose. Ikigo cyose, abakozi b'ikigo cyose, kugira ngo byumvikane, ni abakozi b'ikigo cyose, École Primaire Gasave, kuva mu kwezi kwa munani. Ese ubwo ni amezi angahe? Reka Ni tuyabare. ukuvuga ngo Ukwezi kwa munani. Oya, ukwa munani barakuriye. Barakuriye. Ariko ukwa cyenda. Ukwa cyenda. Ukwa cyenda ntayo babonye. Ukwa 10 ntayo babonye. Ukwa 11 ntayo ntayo babonye. Babonye. Yego. Yego, ukwa 12 ntayo ntayo babonye. Babonye. Ukwa mbere barayabonye, ukwa kabiri ntayo babonye, ukwa gatatu ntayo babonye, ukwa kane ntayo babonye. Wampaye inka. Ubwo urumva ari amezi angahe bishyuza? 5. Ni amezi 5. Si ubwo ni 5 ra? Ubwo se ni amezi 5. Ni amezi 5. Wenda reka tubare 5. Reka tubare 5. Abakozi bakorera mu kigo cya Gasave Primaire Primaire barabaza impamvu amezi abaye 5 badahembwa amafaranga yabo kandi bakora. Ngewe rero uko mukuriye kugezeho, nanjye niko yari arimo yisukasuka ameze nk'ibitonyanga by'imvura. Ngewe nabajije bamwe mu bapasitori, abapasitori b'Ibatsinda, bose turaziranye, abapasitori bo ku itorero rya Gasave tutavuze mu mazina, bose turaziranye, abapasitori bo ku itorero hariya icyahoze ari amaparuwasi yegereye hariya. Uzi ikibazo bambwiye? Ibyo turi kuvuga ni ukuri. Erega ngira ngo nubwo abantu benshi bandika, Bandika. ibyo mubikura hehe? Ibyo tubikora hehe? Tuba dufite ukuri. Ye, tuba dufite ukuri. Tuba dufite ukuri. Abo bapasitori bambwiye ati: "Rora, ibyo mbajije ni ukuri 100%." Yes, dushimire aba bapasitori. Dushimire abo bapasitori batarya iminwa. Batarya iminwa. Bahagaze ku kuri kw'ijambo ry'Imana. Aho ngaho batangira amakuru ku gihe. Haracyari 7. Haracyari 7,000 bitari byapfukamira Bayani. Batubwiye bati: "Rero ikibazo uko giteye." Tunaboneraho kubwira abantu badukurikiye, ntihagire gasopo, nta muntu dushaka kutubaza ngo ninde ngo wabahaye amakuru. Wabahaye amakuru. Ninde wabahaye amakuru? Oya, ni nko umugabo yabaza mugenzi we ngo arari iki. Aho harimo agasuzuguro. Kuba ari agasuzuguro mu rugo rw'umugabo. Aho haba harimo agasuzuguro. Yes. Abo bapasitori rero bambwiye bati: "ADEPR, paruwase icyahoze ari Gasave, ikibazo ubwabo cyarabarenze." Cyarabarenze. ADEPR cyahoze ari paruwase ya Gasave. Kibarenga guterura. Aha ari komite ishinzwe abanyeshuri, yego, y'ababyeyi, komite y'ababyeyi, yego, bakigiyemo bakozeho, yego, ni nko gutera umugeri ku muhunda, yego. Guteza ubwo. Kirabaremerera. Bandikira ADEPR Gasave, yego, ADEPR Gasave iragikurikirana. Barangije bashyiraho komite yo gukurikirana kino kibazo muri rusange. Ubu iriho? Iriho. None se yo ikora iki? Aha ubwo uri kumva ko nyuma y'uko bashyizeho komite, yego, Yakoze iki? Diregiteri yabaye akariha kayaye. Diregiteri niwe wananiye komite? Niwe wananiye, yaraniranye. Ushatse kuvuga ngo niwe utumye ikigo cyose kidahembwa? Ikigo cyose kidahembwa. Yananiranye ate rero? Ibyo ni ibivugwa rero. Yananiranye ate? Kubera diregiteri niwe ushinzwe abakozi. Yes, niwe ushinzwe abakozi. Ubwo bivugwaho yuko yanze kubahemba. Ntabwo tuzi ikibazo kiri mu miyoborere ya kiriya kigo muri rusange. Ubwo diregiteri yaba afitanye amakuru n'ubuyobozi bw'itorero. Nese Kuko ntabwo numva ko ikibazo cyaba cyaragiye, kuko njye nabajije amakuru, bambwira ko begeze bajyana iki kibazo no kukibaza mu karere. Mu karere. Urukumva? Hanyuma ngo babonye bikomeje gusakuza, babakingira ikarito mu maso, babahereza icyo nakita nk'avance. Nk'avance. Cyangwa se icyo twa tundi bita ngo ceceka, taisez-vous, taisez-vous. Batubaha mu kwezi kwa mbere, ari nayo mpamvu bavuga ngo ukwa mbere barakuhembwe. Barakubahembye. Babakubise ukwezi kumwe mu kwa mbere. Ariko kuva mu kwa munani, ukwa munani batarahembwa. Kugeza mu kwezi kwa gatanu Byageze mu kwa mbere batarahembwa. Batarahembwa. Bahita bajyana ibirego mu ntuza mu Mu karere. karere ngo bahabwamo ukwezi kumwe. Ukwezi kumwe. Ariko kwa mbere. Yego. Uko kwa mbere bakuriye, bahita bongera baprofitira mu rusaku, bakurura andi mezi. Andi mezi. Bigeze ku itariki ya Ya mbere mbere, ku y'ukwezi munsi kwa gatanu, w'umurimo, nta kintu abakozi abakozi bari kurira. Tukibaza ngo nimba ikibazo kigera mu bayobozi, Mu bayobozi, yaba ari diregiteri w'ikibazo, abayobozi bandi bamuyoboye, reka diregiteri nawe afite ubuyobozi bumukuriye, ubuyobozi bumukuriye, bukaba bwaragejejwe icyo kibazo, nabo bakaba nka diregiteri, niba diregiteri ari ikibazo. Ariko twongere dukure abantu mu rujijo. Ni ukuvuga ko ubundi ibigo byose bya ADEPR mu Rwanda bicungwa n'itorero. Ni kimwe n'imishinga iterwa inkunga na Compassion International, icungwa n'itorero. Niba kino kibazo komite y'ababyeyi cyarayirenze, bagatanga kopi muri ADEPR paruwasi ya Gasave, paruwasi ya Gasave ikakinjiramo, paruwasi ya Gasave igashyiraho itsinda, njyewe n'abapasiteri babimbwiye, bagashyiraho itsinda ryo gukurikirana kino kibazo, ikibazo kikaremerana n'uyu munsi tuvugana, ikibazo cyabaye ikibazo muri rusange, ariko ntabwo baramenya izingiro nyakuri cy'abantu babyihishe inyuma. Ariko rero rora, reka nkubwire. Reka twemere dutange umusanzu, dutange umuganda, dutange umusada, kuko twababwiye ko nta gihembo kindi dukorera. Oya. Turi mu murimo w'Imana. Twebwe turi abakorerabushake. Turi abakorerabushake. Ubundi nitwe mu gihe abandi babyanze. Nitwe abakorerabushake. ADEPR ifite. Abandi barababeshya. Abandi barababeshya. Bariya twebwe abakorerabushake bari ku matorero bari babeshya, kuko hari ukuntu mu maturo bakuramo akamoto k'5000. Kandi ngo yakorewe ubushake. Kandi ko yakorera ubushake. Ariko bayakoreye igavu. Ariko twebwe tugendesha amaguru, tugakorera ubushake, tukazahembwa tugeze mu ijuru. Tukanakoresha interineti yacu yacu hejuru y'inyungu za rubanda. Za rubanda, eh? Bamwe mu badukurikiye bakaduha rasinga. Turi abakorerabushake. Ariko ntiducike intege. Ntiducike intege. Ahubwo tugakomeza tugakorera ubushake, Imana ikazaduhemba. Twubaka urwatubyaye. Reka twiyubakire urwatubyaye. Bo hanyuma rero, turagenda tugenda tunagaruka ku bitekerezo bamwe bagiye batwandikira, rora, kugira ngo ibintu bize kurushaho kuba byagenda Aho neza. ngaho rwose. Sibyo? None mbere y'uko tuza kwinjira mu bitekerezo by'abakunzi bacu, ndagira ngo nawe umbwire, aha hantu ntabwo ariho hari ikibazo nk'iki honyine. Oya. Batumva twavuze ngo ADEPR Gasave. Gasave. Hari n'ahandi. Hari n'ahandi. Ibibazo nk'ibi biri. Biri. Hari abakozi bari kurira hirya no hino, yego. Niba wibuka inkuru twakoze mu gitondo, abaduhaye amakuru sawa i Gasave. Oya, ntabwo ari Gasave. Nabo mu tundi turere. Nabo mu tundi turere. None ni Gasave wese bavuga ati wahora n'iki? Kwa kiriya kigo cy'amashuri. Bati murabivuga murabizi. Murabivuga murabizi. Hari n'abandi ubu ngubu bahise bandika. Bandika. Hari n'abatinya ngo kuvuga. Ngo kuvuga bo bakadukurikira, ariko ntibavuge. Bakimyoza nyine, bakaba bati "Sha, Bakimyoza, ati nibyo." Ntabwo mubizi uko gahunda zimeze. Ariko mu by'ukuri ngira ngo nk'umushumba mukuru, tugize amahirwe akaba twumva, si ngombwa ngo aze hano. Oya, ntabwo ari ngombwa. Si ngombwa. Ntabwo ari ngombwa, ntabwo ari Ahubwo ni ngombwa. ngombwa ngo akurikirane iki kigo, Iki kigo, amenye amakuru akivugwaho. Akivugwaho. Ese koko aya makuru avugwa, kuki iki kibazo kitihutishwa ngo gikemuke? Uzi iki, ntaho ikibazo kiri? Reba abarimu, guhera primaire mu wa mbere kugeza sixième, reba amatike bakoresha. Ni menshi. Amatike bakoresha. Reba abakozi bakora muri cuisine, Ibyo. mu gikoni. Reba abakozi bakora amasuku, bagakora iminsi 30 bizeye yuko hari akantu bazabona k'umushahara bageza mu rugo. Bageza mu rugo, cyangwa rya deni bafashe muri karitsiye bakaryishyura. Kugira ngo baryishyure. Uri kumva ko ari abakozi b'iki kigo ntabwo borohewe n'ubuzima babayemo mu rugo, ndetse n'amadeni bafite muri karitsiye muri rusange. Habe namba. Habe namba, habe namba. Habe namba Habe rwose. namba. Habe namba. Habe namba. Rero bikaba byakomeje kugenda biba ikibazo. Byabaye ikibazo gikomeye. Mu bakirisitu, na cyane ko buriya abantu bakorera mu buriya dore impamvu tugiye kubarabura. Aba bantu bose bahawe akazi mu itorero rya ADEPR cyangwa se mu kigo cya ADEPR, Mu kigo cya abenshi ni abakirisitu b'itorero. Ni abakirisitu b'itorero. Ibaze noneho kuba umukirisitu wawe agucishijemo ijisho. Wari wajya gusenga, mperutse kuza gusengera ku Muhima n'i Nyarugenge n'i Remera, hose turahakata. Noneho batanga itangazo ngo mbere yo kujya gutura, buri wese yicungira ishakoshi yiwe, Ngaho. ntasige telefone mu rusengero, acunge Bibiliya ziwe, kuko ngo abana b'Imana bari bateranye, ngo n'abasatani ngo baza. Ngo nabo bakoreramo ibirori. Ubu mu itorero rya ADEPR ku rwego rw'igihugu, mu matorero yose, nta muntu wajya gutura ngo asige ishakoshi aho ngaho ku ntebe yiwe, Akada. ngo asige telefone. Imbere y'Imana. Imbere y'Imana, ngo asige telefone, asige Bibiliya. Hano hafi muri aya matorero adukikije, mu minsi yashize hari umugore w'umusirimu, byatambutse ku mbuga nkoranyambaga, wagiye gutura asiga ishakoshi. Hari ibweramvura, ni ibweramvura ngira ngo reka Byatambutse. tujye tunabwiza abantu Reka kuri tubwize abantu ko ibweramvura. Kuko biba byaragiye Noneho, bigaragara. umugore agiye gutura, umukobwa agenda amukurikiye, araza ahita atera ya shakoshi ariruka. Ngo baherutse no kuyiba moto. Ngo baherutse no kuhiba moto. Ah! Ngo baherutse kuyiba moto rwose, ngo ya perezida wa korari. Ngo ya perezida wa korari. Ariko ntekereza ko ngo ari korari y'Ijabana. Yego. Ah, yego. Aho ngaho. Nimba yaraje kuboneka simbizi. Ntabwo Sindabimenya ayo yego. makuru baduhaye. Nanjye ayo makuru Ariko yangezeho. batugejeho amakuru y'uko moto yo Ngo bayitwaye. bayibiye ku rusengero. Iyo urebye rero usanga muri iki gihe abantu batinyutse urusengero, ariko reka mbabwire yuko ntabwo ariko bizahora. Gira uti batinyutse ahera. Batinyutse ahera, ariko ntabwo ariko bizahora. Imana hari igihe izigaragaza. Theo yararirimbye ngo umunsi umwe izaterura idimbe hasi. Indirimbo za Theo nazo usanga ziba zirimo ubutumwa bukomeye. Iriya ndirimbo ifite ubutumwa. Ifite ubutumwa bukomeye. Theo ni umuhanga, Theo ni umuhanga. Iyo urebye message ziba mu ndirimbo ze, usanga ziremereye ukuntu, kandi haba harimo ubuhanuzi bugeraho bugasohora. Ya, ngira ngo rero abantu barimo baragenda bakomeza kugenda bakuramo n'ibitekerezo. Ngira ngo hari abatangira kugenda babibaza ngo ni iki cyakorwa? Niki cyakorwa? Ni iki cyakorwa? Twandikiraho muri comment, wenda n'abashumba badukurikiye baze gukuramo ibitekerezo. Ahubwo reka turabure bano bashumba ngo badatanga ibitekerezo, ngo kugira ngo amazina yabo ngo ataza kuremere bakayamenya. Abo bari kwangiriza itorero. Abo bari kwangiriza itorero, abo n'abanzi b'itorero. Cyane pe. Ahubwo reka tubagire inama bajye bashaka telefone z'abana babo, batanga ibitekerezo byabo muri comment. Niba adashaka ko bamenya imyirondoro ye muri email, Imyirondoro ye muri email, niyandike comment akoresheje telefone z'abandi. Akoreshe telefone z'abandi. Ariko aduhe ibitekerezo. Aduhe ibitekerezo. Ese ibitekerezo tuba dutanga ntabwo byubaka muri Ariko se rusange? batinyira iki gutanga ibitekerezo kandi bahagarariye imbere y'intama? Izi ntama nizisenyurwa ni izabo zizaba zangiritse. Iyo urebye usanga barababitsemo ubwoba. Bande se? Eh? Bande bababitsemo? Satani. Genda basuhushije ishyano. Satani. Kuko umanukiwe n'umubi Satani. Ubona Satani akomeje kubikamo abantu ubwoba cyane. Ariko Bibiliya ikavuga ngo abanyabwoba n'abatizera, umugabane wabo nabo ni buzuse muri comment. Ariko hari uwavuze ngo utagira ubwoba ntabagira ubwenge. Nyine nanone hari ubwoba, hari ubwoba bushobora kugushyira mu kaga, hari n'ubwoba bwiza. Ngira ngo ngaye nguko rora. Tugere ku musozi w'iki kiganiro. Reka tubwire bano bakozi bo ku iki kigo, école primaire Gasave. Yego. Ubwabo nibahaguruke. Bakurikize. Uzi icyo bakora? Bahaguruke bo ubwabo, bahaguruke. Yego. Bahaguruke, ubwabo bikurikirane, kuko amafaranga ni ayabo. Bagira bate? Bahaguruke. None se ntibahagurutse? Barahagurutse. Ikibazo kijya Ko kugera ku karere. Oya. Batahagurutse. Oya, byashoboka kuba ushinzwe imari n'umutungo n'ibigo by'amashuri mu itorero rya ADEPR, yego, atazi kino kibazo. Ariko ubwabo bahaguruke, yego, bagende bakurikiranire hafi impamvu badahemberwa ku gihe, kandi abandi hirya no hino mu bigo by'amashuri bya ADEPR bahemberwa ku gihe. Ni ikibazo nyamara gikomeye. Iki ni ikibazo gikomeye. Ikibazo gikomeye abantu bagomba gutekerezaho, bakagishakira igisubizo. Bakagishakira igisubizo. Kandi uko bamwe bari kwicwa n'umurengwe w'umuceri bariye, bariye, ni nako abandi bari kwicwa n'agahinda kuko batahashye kandi bakora. Ngaho reba noneho nko kuri iyi tariki, yego, ni umunsi w'abakozi. Bakabaye batetse agafiriti. Bakagombye kuba batetse agafiriti, baguze jus, bishimye. Nk'umwarimu nyine. Nk'umwarimu ku isonga. Ariko barababaye. Niba kuva mu kwezi kwa cyenda k'umwaka ushize, tukaba tugeze mu kwezi kwa kane, kwa gatanu, ku itariki ya mbere, bahembwemo umunsi umwe, ahubwo bano barimo ubundi abangaba Ni inyangamugayo. Oh, ni inyangamugayo. Nibo ADEPR yakagombye kongeza imishahara. Yego. Kumara amezi angana gutyo badahembwa. Aba bantu. Hanyuma reka dusubire ku bakodesha, kuko bose ntabwo bafite amazu. Reka tuvuge ku bafite amadeni ya banki. Yego. Reka tuvuge ku babyeyi bafite n'abana biga mu bindi bigo. Bafite abandi bana biga mu bindi bigo hirya no hino kandi bakeneye amafaranga. Muri segonderi cyangwa muri za kaminuza zitandukanye, kandi bakeneye amafaranga. Ubwo si ikibazo gikomeye? Kurya se byo by'ubu? Ariko se wa mugani? Amatike ajya ku kazi se? Ajya ku kazi. Ariko ubundi byo Nyakubahwa diregiteri, turabizi ko kino kiganiro azakibona. Reka tubyizere, kuko ngo kwizera kurema ibitariho bikabaho. Reka diregiteri tumubaze ibibazo. Nyakubahwa diregiteri uhagarariye ikigo cy'amashuri École Primaire Gasave, uraho neza? Urakoma? Reka tumaye tumusuhuze. Ese uri mu Rwanda? Uri mu Rwanda? Nyuma y'uko abarimu n'abakozi b'iki kigo ubicishije inzara, ubicishije inzara, ubivugaho iyi? Ese koko nawe inzara irakwishe? Wari wasonza ngo wumve uko Wari bimera? wasonza ngo wumve Wakoze? wumve uko bimera? Ese wari waguriza umuntu amafaranga ari ayawe, agatinda kuyakwishyura, kandi warayapangiye indi mishinga? Ukumva ukuntu biryana? Uzi ukuntu biryana? Nyakubahwa diregiteri, turabasabye mu ijwi ry'aba babyeyi, mu ijwi ry'aba barimu, ry'aba bakozi, kugira ngo mukurikirane hafi kino kibazo. Harimo n'abasore n'abakobwa bakoramo. Bakoramo. Ntabwo ari abagabo n'abagore Ntabwo gusa. ari abantu bubatse gusa. Ni ukuvuga ngo ni nk'uyu musore w'umusiribateri, uyu mukobwa akeneye amavuta, akeneye Akeneye ibiki? amavuta, akeneye isabune. Hari n'ababa bibera muri geto. Muri geto. Baraje mu kazi bitewe n'uko wenda aho bavuka ari kure, ariko bakaba ariho babonye akazi. Ariko se reba nka bariya bakozi bakora mu gikoni badukurikiye, turimo turebana. Turimo turebana, akarara mu kigo. Reba ukuntu guteka akawunga. Wenda nibura n'uteka aranatamira. Aratamira se. Nibura Kugira ngo ariko imyotsi si bayamukundiye. Amapfire ye siyo yuri muri jardin, siwe yuri ubwo kubura hanze. Ese urya uri muri jardin we ntarya? None se ntabwo nibura uriya we aravuga ati: "Kanurya akawunga ka mbere." Urumva? Akamanza kumva se ko karyoshye. Agakatirobi bati: "Wenda ideni mbe niyishyura." Mbe niyishyura. Maze nishyura. Birababaje, bitera Ntabwo yahomba byose areba. Ntabwo yahomba byose. Ubu se kuko si ikibazo kiremereye aba bakozi bakora muri iki kigo? Oya, ese urabona bagiye kurinda batwandikira? Donc urumva nyine iyo abantu bageze ku rwego rwo kwandika. Oya, wowe niba bakwandikiye aba mu kigo, yego, nanjye na telefone mu bapasitori bo ku ruhande bakunda itorero, bavugisha ukuri, bagahuriza amakuru hamwe. Yego, ahari amakenga ni uko ADEPR paruwasi ya Gasave bashyizeho komite yo gukurikirana kino kibazo, ngo ariko cyabaye ingutu. Iki kibazo cyarananiranye. Cyarananiranye se? Kuko nkurikije ukuntu numvise cyageze mu karere, Si mu karere? Simbizi ukuntu wenda cyaba kigeze iki gihe kitarakemuka. Ariko mu by'ukuri, ukurikije ukuntu wumvishije amarira y'abakirisitu, buriya njye mbifata wenda reka tubyite amarira y'abakozi. Y'abakozi. Uburyo barimo barira, uhita wumva ko iki kibazo cyaraniranye. Rero numvaga ababifite mu bubasha bagerageza bakareba nese ko RGB yagowe. Ubu ibi nabyo Ni RGB. Ibi nabyo ni RGB. RGB koko. Na byiza kubireba. Ariko ngewe amakuru rero nahawe n'abo bapasitori ngo ni uko abakozi b'akarere, kuko mu karere hari ushinzwe ibigo. Yego. Ngo ni inyangamugayo. Ni inyangamugayo. Hanyuma Ni inyangamugayo. Bikaba bipfira he? Buriya nawe ababikurikirana, kuko hari ushinzwe mu karere, hari ushinzwe ibigo, hari ushinzwe abakozi, yego, hari ushinzwe na discipline. Ahubwo ubu njye nari ngiye kugira ngo mu karere wenda nta bakozi babishinzwe bahari. Oya, barabishinzwe. Rero niba bahari, ntabwo baba bari ubwo sinumva impamvu yaba iri gutuma bidakemuka kandi bahari nyine. Ni inyangamugayo, bari gukurikirana Oya. hafi. Oya, buretse gushyiraho ako kantu. Iyo uvuze ngo ni inyangamugayo, abantu bari kurira kandi bibareba. Kandi bibareba. Ni ikibazo, ubunyangamugayo buba butakaye. Buba butakaye. Biragoye kubwira umuntu ngo runaka ngo ni inyangamugayo kandi agushinzwe, urimo usonza kubera we. Kubyumva bihita bigorana. None se tuvuge yuko iki kibazo bagiye kugikemurira ku gihe? Wenda ahubwo ikintu kiraza kuba, ntekereza ko ngo iyo byasakuje mu butumwa bampaye, iyo batanze ibirego, iyo basakuje, byageze gute, babonye ibintu byasakuje cyane, babakubita ukwezi kumwe. Ubu nabwo bashobora kuza kubavangamo ukwezi kumwe, bakaba bagutamira, hanyuma bakongera bakakubitamo andi mezi 7. Ariko ngo hari n'abadiregiteri ngo b'ibigo ngo bagera kuri iyo myanya, ntumvishe, ngo bakihindura nk'umwami. Ariko nawe wumva iyo bakuteretse kuri iriya ntebe izunguruka. Izunguruka. Urumva? Yego. Hari abagera kuri iriya ntebe izunguruka, bagahita bumva abasigaye inyuma nta kintu cyo kuvuga bafite. Nta kintu, nta jambo bafite, waraje ubasanga. Nyine hari ababa bavuga ngo twe turarivuga rikijyana. Abo ngabo rero nibo bari kwangiriza ibintu. Ni byiza ko ugeze ku mwanya, yego, ariko ubaha abatumye uwicaraho. Yakagombye guca bugufi. Iyo umuntu ageze ku mwanya yakagombye guca bugufi. Ariko ntabwo babona n'ingero niba perezida wa repubulika amanuka akajya mu akajya mu baturage, baturage akajya hasi, kumva ibibazo by'abaturage. Ibibazo by'abaturage. Ubundi nge ari ibintu bincanga. Hari ibintu rwose biducanga, bikatubera nk'iyo Aba gute bahora muri ofisi? Muri ofisi, batajya kuri terrain. Bagira ngo bavuye muri ofisi bakajya kurya inkoko no kunywa ka coffee n'ibyamamare bagenzi babo, ariko ntibabaze gutekereza kuri ba bandi batumye inkoko iribwa. Kuri ba bandi batumye inkoko iribwa. Birambabaza, ngereka ngwire rura. So, tugera ku musozo, birababaje kandi biteye n'agahinda. Cyane. Reka tuvuge ngo abayobozi batandukanye, ari abayobozi ba ADEPR, ari komite ADEPR yashyizeho paruwasi ya Gasave yo gukurikirana kino kibazo, ari abakozi b'akarere ka Gasabo bashinzwe imicungire y'ibigo by'amashuri atandukanye, twizere yuko bigiye kujya kuri gahunda muri rusange. Ngira ngo tuze no kuba twagana kuri ba bandi, tubabwire ngo pole sana. Pole, bihangane. tubihanganishe. Kandi tubabwire ngo rwose uko bakomeye, uko bihanganye, bashinyirije, nibakomeze. Nibakomeze. Ntibatuma abana babura ubumenyi. Oya, babura ubumenyi cyangwa bagire umunabi ku mutima. Ntabwo aya mafaranga yahera. Oya, ntabwo azahera, aya mafaranga ntabwo ashobora guhera. Ntabwo abantu barerera igihugu ngo amafaranga yabo Oya, yahera. Nibagume bakore, turabakomeje. Turabakomeje. Icyo nzi cyo ni uko aya mafaranga yabo atazahera. Ntabwo azahera. Hanyuma rero ikindi tugaruke dusoza, hari ikiganiro twatambukije mu gitondo aho bamwe batwandikiye bavuga ko abakozi bamwe na bamwe batabonye amafaranga. Yego, imishahara yabo. Imishahara yabo barinze bagera ku munsi mukuru w'abakozi batarahembwa, sibyo? Yego. Ngira ngo rero hari abatwandikiye hano mu butumwa bugufi bagiye bagaragaza ko bo bahembwe. Bahembwe. Bagaragaje ko hari ibyiciro byahembwe, ndetse bagaragaza ko hari n'ikindi cyiciro kitaragira gute? Kitarahembwa. Kitarahembwa. Uhise wibaza ngo icyo cyiciro cyahembwe ni ikihe, ikitarahembwa ni ikihe? Aha. Waba se wakimenya? Amakuru yose yose baba bayaduhaye. Aba yatugezeho. Amakuru yose aba yaduhaye. Ni ukuvuga ngo ngo biriya byiciro uko ari bibiri byiriya hejuru iriya. Byiri hejuru. Hejuru. Mu bushorishori. Tutavuze mu mazina, ariko byiriya hejuru, biriya byiciro uko ari bibiri hejuru iriya. Mu bushorishori. Mu bishorishori ngo byarahembwe. Byarariye. Ariko rero ngo biriya byiciro bibiri bisigaye byo hasi ngo ntibirahembwe. Biramara amasa. Ngo biramara amasa. Biramara amasa. Reka tubabwire ngo pole. Ni ukuvuga ngo ubundi bivuga ko ngo abakozi bose bahembwa na headquarter ya ADEPR barahembwa. Barahembwe. Tubone wo gukuraho icyo gisebo kuri headquarter. Kuri headquarter, rwose rwose. Amakuru yangezeho yo kandi atafite ivumbi, Adafite kuko ivumbi. nayahawe n'umuntu w'inyangamugayo. W'inyangamugayo. Yambwiye ko abakozi bose bose bahembwa na headquarter headquarter barayabonye. Barayabonye. Aya madene, aya marira ashobora kuba asigaranye ba bandi bo hasi, bo hagati, bo hagati aho ngaho. Hepfo iyo ngiyo, bo hagati ya ngaho, ngo bahembwa n'imishinga, ibigo runaka. Ibigo runaka. Aha. Aho hasi bamwe basigaye mu matorero bafite diplôme AD. Aho ngaho hasi, aho ngaho. Reka nibo tubihanganishe. Abo ngabo tubabwire ngo nibakomere. We, ntabwo rirarenga. Ngira ngo hari ubutumwa bugufi nagiye mpabwa na bamwe na bamwe mu bakozi b'itorero. Reka tubunyuzemo amaso, hanyuma nitumara kubunyuzamo amaso, duse nk'abagana ku musozo, kugira ngo abantu bajye bumva ko n'ubutumwa bwabo tuba twabusomye. Tuba twabusomye. Hari igihe abantu batwandikira ubutumwa bakagira ngo ntitububona, cyangwa se bakagira ngo ntituba dukurikiye ibitekerezo by'abakunzi bacu, sibyo Rora? Niko bimeze. Ni byiza ko twajya tugeraho tukanyuzamo amaso mu Amaso. butumwa, tukumva ibitekerezo by'abantu muri bacu rusange. Muri rusange. Ngira ngo nubwo interineti ziri kugenda gakeya, ariko turagenda tunyuzamo amaso mu butumwa bugufi. Reka duhere kuri aba ngaba. Aho Aha. ngaho. Wenda ngira ngo nawe uraza kujya ugenda unyuzamo amaso mu butumwa bugufi bagiye baguha, ariko nanjye reka nyuremo hano turebe. Abakorera ADEPR cyangwa ni uyu yavuga kuri ba bandi twavugaga. Kuri ba bandi twavugaga. Bari kubaza agashahara. Agashahara. Ba bandi bari kubaza agashahara. Barabaza ngo bakorera ADEPR cyangwa n'Imana? Ikibazo na wese ko kigiye kuba ikibazo cy'ingutu, ariko njyewe ndagisubiza. Hari ijambo Pawulo yavuze, yavuga ngo ubutungo, uvuga ubutumwa atungwe nabwo. Atungwe nabwo. Tugomba guhemberwa tukiri mu isi. Kandi umushumba akamizi igize gute? Zaragiye. Uko njyewe mbyumva, tugomba guhemberwa mu isi, kuko hari ijambo abigishwa babajije Yesu ngo kuri kuvuga ngo tugukurikire, ngo uzaduhembe iki? Yesu arabasubiza ngo mukiri mu isi, batari bagera mu ijoro, nzabakubira inshuro 100. Wongere unibuke ijambo rivuga ngo mu bintu umuntu agenewe wakiranutse akiranuka harimo ubukire. Harimo ubukire. Hakabamo n'icyubahiro. Ko muri icyubahiro. Urumva hakazaho ubugingo. Ubugingo. Ni ukuvuga ngo ntabwo ushobora kuzabona ubugingo gusa icyubahiro kitaraza. Ntabwo bishoboka. Ntabwo ushobora kuzabona ubugingo cyangwa icyubahiro utarabona ubukire. Oya, no muri Yohana niba ari kane icyenda aho ngaho, ngo mu nankorera, ngo Data ngo azamuhe icyubahiro. Wawe ubwo rero bivuze ngo umwuka bongorere. Umwuka basobanurire. Umwuka basobanurire ngaye nguko. Hanyuma hari undi wanditse ati wahora n'iki? Murabivuga se murabizi? Njyewe maze amezi 5 nta mushahara mpabwa kandi nkora. Ati ubu ndaryamye ndipfumbase, naheze mu buriri bitewe n'uko nashonje. Ngaho nyumvire nawe. Reka tumubwire ngo Yabuhezemo. Reka tumubwire ngo umuvumbi wamubereye umuvumbi. Imana iramuhaza. Abara oya. Mbese tumubwire ngo arahazwa nande? Ukwizera ntabwo ngufite. Arahazwa nande se? Arahazwa n'ayo yakoreye, nibamwishyure. Oya, ibyo atazabona mu isi azabibona mu ijoro, niyihangane. Reka buriya mu ijuru hari n'abavuga ko buriya nubwo twigishwa ngo ijuru rirahari, ariko buriya ngo ijuru rya mbere turibona hano mu isi. Niba pasiteri akubwira ngo ijuru, urugo rwiza ni ijuru rito, ntugire ngo urugo ruba rwiza rutabashije kubona iposho. Kubona ipasho. Wabyumvise? Ntabwo ruza kuba rwiza ngo rwitwe ijuru ritoya nta byo kurya byabonetsemo, ibibazo byasaze. Ibibazo byasaze. Iri juru rito riba ryagiye. Riba ryagiye. Rero iryo juru reka turiharanire, ariko tunakora ibyo dukora tubihemberwe tukiri mu isi, ni nabwo tuzagira icyizere cy'uko no mu ijuru twazahembwa. Ese niba mu isi batwambura dukorera mu murimo w'Imana, twagira icyizere kihe cy'uko mu ijuru tuzahembwa? Reka tubabwire ngo uyu muntu uryamye wishwe n'inzara yarakoze, ikibazo twagishubije abashinzwe imicungire y'umutungo. Mpamya neza ko bagiye kumuha inkuru nziza. Biraza kugenda neza. Biraza kugenda neza. Aha tugana ku musozo rero, nawe wanyura mu butumwa. Icyo ubutumwa hano ni bwinshi, ni bwinshi, ni bwinshi. Uyu nguyu yambwiye ati Nyine hano nanjye mfite bwinshi, ariko umuntu agenda asoma. Reka dutange ubutumwa bubiri. Bw'ingenzi, Yego. kubera iminota. Ubutumwa rero, uyu nguyu ari Karongi. Yego, muri Paroisse Gacaca. Yanditse agira ati: "Njyewe nirangije kwiga post graduate, ariko mfite imyaka iri hejuru ya 55. Ku itorero aho nsengera nta nubwo bampa no gusenga." Ngo? Ku itorero ahantu asengera nta n'uwamuha no gusenga, gusengera umwigisha cyangwa gusengera amaturo. Kandi yarize. Kandi yarize. Ese aba bashumba bagiye guhabwa amatorero, mvuga yuko nanjye bazampa umwanya, kandi aho ndi nta gaciro mpabwa?" Kugira ngo rero aze ku rutonde cyaba ari igitangaza gikomeye. Sha byandavangwa n'amasaka aramera. Ni ukuri. Ngo n'ibivuzo Oya, ngo biramera. n'ibivuzo biramera. Ahangaha rero uri kumva ko Ni ikibazo. Ni ikibazo gikomeye. Hakaba hari undi uvuga ugira uti: "Njyewe ndi umukorerabushake, umukorerabushake waragijwe itorero. Ukwezi kwa 12 twabonye message zivuga yuko bazaduha agafanta k'umunsi mukuru. Twarategereje, amaso agiye guhera mu kirere, kandi batwigisha kuzajya mu ijuru. Ese kuzajya mu ijuru, abantu bazajya mu ijuru, hari ababenshi bazajyayo ko ibyo batwijeje?" Ko batubwiye ko tuzakabona ari nabo badutoza kuzajya mu ijuru. Kuzajya mu ijuru, ese hari abantu babeshya bazajya mu ijuru? Ariko ni ikibazo. Reka igisubizo nkisubize. Buriya impamvu batakabahaye ni ukugira ngo nibajya kubasezerera, uwari guhembwa 50,000 kishimwe, bazakubira hamwe bamuhe 100. Aha wakwimye duke n'utwinshi ntiyatuguha haverekeraho. Hanyuma ahubwo hari ubundi butumwa ngira ngo dutambutseho bubiri, ubundi duhite dusoza. Duhite dusoza. Aha wenda ubundi turazajya tubusoma mu bindi biganiro. Tuzajya tubisoma mu bindi biganiro. Hari uwatanze ubutumwa nabwo bujya gusa n'ubwo. Aragira ati: "Mutubarize agasabune batwijeje aho karengeye." Bati kuva mu kwa 12 batwijeje kuduha agasabune, na n'ubu twarategereje, amaso yaheze mu kirere. Hanyuma hari n'undi wabajije ikibazo agira ati: "Ko mwavuze ku bijyanye n'abakorerabushake, uburyo bagiye kuba bakerekeza aho abandi banyuze." Ngira ngo twabwiye abantu ko impinduka zikomeje. Impinduka zirakomeje. Abakorerabushake nabo bagiye kugira gute? Rwose gusezererwa. Aha batwandikiye barabaza ngo aba bakorerabushake bazasezererwa ryari? Ese itariki twaba tuyizi? Reka tubabwire ngo ntabwo turamenya itariki. Ntabwo turamenya itariki. Icyo kirakemutse. Icyo kirakemutse. Naho iby'agasabune ko ngira ngo nimurindire mu murwa. Oya, nibarindire. Imana hari icyo Imana izakora. Yes, murakoze cyane. Reka tubashimire, tubabwira ngo ibiganiro byacu nakagaruka. Nakagaruka. Rora, wakoze kuboneka nawe. Murakoze cyane. N'abari bari kumwe natwe bose, Bose. tubabwire ngo oh, shalom, shalom. Turabashimiye, murakoze cyane. Naho mu kanya. Naho mu kanya. Ese burabwira ngo si mu kanya, mu gitondo? Oya, ni mu kanya, ni mu kanya.